Mwese abakurikiye Kwizera Yesu TV tubanje kubasuhuza mu izina rya Yesu tubahaye ikaze mu ijambo ry'Imana. Hanyuma iyo tugiye kuganira ijambo ry'Imana, mazina yanjye nitwa Mpawenimana Gaspari, ndi umusore ariko witegura kubivamo vuba ahangaha. Imana ibahe umugisha. Reka tuganire ijambo ry'Imana, tugiye gusoma urwandiko ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana igice cyaho ni icya 16 umurongo waho n'uwa 7. Turaza no gusoma mu rwandiko Pawulo yandikiye Timoteyo rwa 2 igice cya 1 umurongo waho wa 7, hanyuma tuganire ijambo ry'Imana, twumve icyo Imana idushaka muri iki gitondo. Dusome ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana, bariho duhera igice cya 16 umurongo wawo wa 7. Haravuze ngo, ariko ndababwira ukuri yuko kizagira icyo kibamarira, ari uko ngenda, kuko nintagenda umufatisha atazaza aho muri, ariko ningenda nzamuboherereza. Ubwo azaza azatsinda ab'isi, abemeza iby'icyaha n'ibyo gukiranuka n'iby'amateka. Iby'icyaha kuko batanyizeye, ibyo gukiranuka kuko njya kwa Data kandi namwe muzaba mutakimbona, n'iby'amateka kuko umutware w'iyi si aciriweho iteka. Murongo wa 12, ndacyafite ibyo kubabwira byinshi ariko ubu ntimubasha kubyihanganira. Uwo mwuka w'ukuri naza azabayobora mu kuri kose, kuko atazavuga ku bwe, ahubwo ibyo azumva n'ibyo azavuga, kandi azababwira ibyenda kubaho. Uwazanyubahiriza kuko azenda ku byanjye akabibabwira. Kawenda dusoreza aho ijye mu rwandiko Pawulo yandikiye Timoteyo rwa 2 igice cya 1 naho n'umurongo wawo wa 7. Aravuze ngo, kuko Imana itaduhaye umwuka w'ubwoba, ahubwo yaduhaye w'imbaraga n'urukundo no kwirinda. Imana ibahe umugisha. Hanyuma reka dusenge Imana, twumve ijambo ry'Imana. Mana turagushimiye, tugushimiye kuri Imana yacu, uri Imana ifite imbaraga, uri Imana ifite ubutware, uri Imana ifite ubushobozi. Turagushimiye, ubaye mu ruhande rwacu, uraturinda, uturinda Satani ahari, turinda abadayimoni bakora, turinda abarozi n'abapfumu badatuje, turinda imbaraga z'umwijima zihari, ubana natwe ku manywa na nijoro, tubona ineza yawe. Turagushimiye Mwami, wagize neza, wabanye natwe, nuhabwe icyubahiro. Turi imbere y'amaso yawe rero, tugiye kumva ijambo ryawe. Ijambo ryawe ni rizima, ijambo ryawe rifite imbaraga, ijambo ryawe rifite ubutware. Niyo mpamvu tukwinginze ngo uzubane natwe mu ijambo ryawe, urishyigikire, urisobanure muri iyi mitima, kandi rikore icyo wagambiriye. Twirukanye imbaraga za Satani, cyashya imbaraga z'abadayimoni, twirukanye imyuka mibi y'uburyo bwose. Reka umwuka wera w'Imana bari buganza cyubahiro n'ikibi cyawe. Tubisabye Imana mu izina rya Kristo Yesu, amen. Yesu nashimwe cyane. Dusomye ijambo ry'Imana, dusomye ijambo ry'Imana ntatinze mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana. Hanyuma iki ni ikiganiro Umwami Yesu yagiranye n'abigishwa be. Iki ni igihe Yesu yari amaze igihe kigera ku myaka itatu ari kumwe n'abigishwa be, abigisha ijambo ry'Imana, abatoza. Hanyuma rero biza kuba ngombwa ko ava mu isi agasubira mu bwami bwo mu ijuru. Iki rero ni ikiganiro yagiranye n'abigishwa be, baraganira, arabaganiriza, ababwira amagambo yo kubasezeraho. Kugira ngo ubyumve neza, keretse uhereye nko mu gice cya 14, niho yababwira ijambo rikomeye. Arababwira ngo, ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Mu rugo rwa Data hariyo amazu menshi, yaba adahari mba mbibabwiye. Arababwira ngo, ariko ndagiye, kandi ubwo ngiye kubategurira hanyu, kandi nzagaruka mbajyane iwanjye. Rero yakomeje aganira nabo, ababwira, abasezeraho ko agiye kugenda. Abigishwa barababara, bagira agahinda. Hanyuma Yesu rero nibwo yababwira ijambo, arababwira ngo, ndababwiza ukuri yuko ikizagira icyo kibamarira ari uko ngenda, kuko nintagenda umufasha atazaza aho muri, ariko ningenda nzamuboherereza. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma icyatumye
Yesu abwira abigishwa biri ijambo ngiye kubabwira impamvu zigera nko muri eshatu zatumye Yesu abwira abigishwa be iri jambo nabwo bari babisobanukiwe ntibabyumvaga ariko Yesu impamvu ya mbere yatumye ababwira iri jambo icya mbere Yesu yarazi ahantu asize abigishwa be yarabizi neza ko basize hagati y'abanyedini batizera badakijijwe hanyuma Yesu rero yitegereza abigishwa be yitegereza naho abasize aravuga ngo nukuri kizagira icyo kibamarira nuko ngenda kuko nintagenda umufasha atazazaho muri ariko ningenda nzamuboherereza hanyuma iyo ni imwe mu mpamvu ya mbere yatumye Yesu abwira abigishwa biri ijambo yarazahana abasize yarabizi neza ko abanyedini bazabagirira nabi yarabizi neza ko abanyedini bazabahemukira Yesu rero aravuga ngo ikizagira icyo kibamarira nubwo mwebwe mwishimiye ko ndi kumwe ngumana namwe mba ndi hafi yanyu ariko ikizagira icyo kibamarira nuko ngenda nkaboherereza umwuka wera akabashoboza kubana n'abanyedini hanyuma impamvu ya kabiri yatumye Yesu abwira abigishwa be iri jambo ubundi hari ibihe bitatu Imana yari yaragennye hari igihe cyo gukora kw'Imana Data hariho n'igihe cyo gukora kw'Imana Mwana hariho n'igihe cyo gukora kw'Imana Mwuka Wera rero igihe cyo gukora kw'Imana Data cyari cyarasohoye mu isezerano rya kera igihe cyo gukora kw'Imana Mwana nacyo cyari kirimo gisa n'ikirangira hanyuma rero hagombaga gusohora n'igihe cyo gukora kw'Imana Mwuka Wera Yesu rero abwira abigishwa be ngo ikizagira icyo kibamarira nuko ngenda kuko ninagenda umufasha atazaza ariko nimara kugenda nzamuboherereza Imana nishimwe aya magambo numva yuzuye umutima wanjye aya magambo numva ari kumfasha cyane ko muri iki gihe dukeneye imbaraga z'umwuka wera dukeneye umwuka wera Yesu rero yitegereza abigishwa be arababwira ngo kizagira icyo kibamarira nuko ngenda ndagira ngo mbibutse ko Yesu akiri inanga ubutumwa bwiza bwavugirwaga muri Isirayeli gusa ariko Yesu amaze kugenda yohereje uyu mwuka wera ubutumwa bwiza bukwira ku isi hose bukugeraho nanjye bungeraho twese twazanywe n'imbaraga z'umwuka wera umwuka wera umwuka wera afite imbaraga umwuka wera agira imikorere yiwe Yesu rero kubera ko yarazi imikorere y'umwuka wera icyo cyatumye avuga ngo ikizagira icyo kibamarira nuko ngenda nkaboherereza umwuka wera akabafasha kuvuga ubutumwa bwiza Imana nishimwe hanyuma ikindi cyatumye Yesu abwira abigishwa be iri jambo mpamvu ya gatatu ntabwo ababigishwa bari bakijijwe neza nubwo babanaga na Yesu ariko bari batarakizwa mwibuke ko ba Petero bari bakibitseho inkota batomu ntabwo bizeraga hanyuma rero ibyo byose Yesu arabyitegereza abwira abigishwa be ngo kizagira icyo kibamarira nuko ngenda hanyuma nkaboherereza uyu mwuka wera akabigisha akabakamura mu bwo bupagani bwose mu yandi magambo yarababwiye ngo umwuka wera niwe uzabageza ku rugero rushyitse niwe uzaba kira ku murongo mukaba abantu bazima bakijijwe Yesu rero aganira n'abigishwa be arababwira ngo nubwo mubabaye ariko ikizagira icyo kibamarira nuko ngenda kuko nintagenda umufasha atazaza ariko nimara kugenda nzamuboherereza yavuze ijambo rikomeye yavuze ngo ubwo azaza azatsinda abantu b'isi abemeza iby'icyaha cyabo ndagira ngo nkwibutse ko utatsinda abantu b'isi hari igihe njya mbona abantu bigisha bagashaka kubihatamo abantu ariko ntibishoboka umwuka wera niwe ujyuza agatsinda ndabisi akabemeza iby'icyaha nibyo gukiranuka umuntu agakizwa neza rero umwuka wera niwe wemeza abantu umuntu ubwe ntabwo yabasha kwemeza abantu Imana nitugirire neza azatsinda abisi abemeza iby'icyaha cyabo nibyo gukiranuka azabemeza nibyo amateka yavuzemo ijambo rikomeye yavuze ngo ndacyafite ibyo kubabwira byinshi ariko ntimubasha kubyihanganira ndagira ngo mbibutse yuko Yesu yagiye bigihari ahabwa ibintu byose yabivuze impamvu atabivuze nuko yari agiye kohereza umwuka wera yarabizi neza ko azabikubwira ukabyumva nanjye nkabyumva Imana nitugirire neza ndacyafite ibyo kubabwira byinshi ariko ubu ntimubasha kubyihanganira ariko uwo mwuka w'ukuri naza azababwira yobora mukuri kose mwuka wera ni uyobora abantu mukuri kose umwuka wera ntabwo gucisha ku ruhande burya amafaranga ntiyakuyobora mukuri kose mashuri ntiyakuyobora mukuri kose imbaraga ufite zose ntizakuyobora mukuri kose umwuka wera ni uyobora abantu mukuri kose Imana nishimwe cyane bifurije gutunga umwuka wera hanyuma umwuka wera yavuze ngo azababwira nibyenda kubaho mwuka wera ni utanga makuru
Imana ishimwe muri iki gihe isi ikintu cy'amakuru giha agaciro cyane kandi nibyo koko amakuru akwiye gutangwa kugira ngo abantu bamenye ibintu biri kubera hirya no hino ku isi. Natwe muri iki gihe abizera dukwiriye gutunga amakuru. Ayo makuru rero nta kindi kiyatugezaho, umwuka wera ni uzana amakuru. Yavuze ngo azababwira n'ibyenda kubaho, yari arimo aganira n'abigishwa be arababwira ngo uyu mwuka wera azababwira ibyenda kubaho, dore igihe kizaza bazabajyana mu mazu y'imbohe. Ibyo byose muzabibwirwa n'umwuka wera. Umwuka wera rero aravuga, umwuka wera ajya duha amakuru. Iyo dufite umwuka wera tumenya amakuru y'ibihe duhagazemo, tumenya aho tugeze kubera ko dufite umwuka wera. Umwuka wera akaduha amakuru. Hanyuma ikindi kandi ngira ngo mbabwire, uyu mwuka wera agereranywa n'ibintu byinshi bitandukanye. Mwuka wera agereranywa n'amazi, mwuka wera agereranywa n'amavuta, mwuka wera agereranywa n'umuriro, umwuka wera agereranywa n'umuyaga. Ntabwo nabivuga byose ngo mbirangize, gusa ngiye kuvugaho kimwe. Nari mvuze ngo agereranywa n'amazi. Iyo usomye Bibiliya mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli igice cyaho cya 47 umurongo waho wa gatatu, hari ijambo rivuga ngo marayika twavuganaga ngo anyuza muri ayo mazi, ngo hanyuma ngo ayo mazi ngo angera mu bugomba mbari, hanyuma ngo kandi ngo arongeranyuza muri ayo mazi ngo angera mu rukenyerero, ngo arongeranyuza muri ayo mazi ngo babaye umugezi munini ngo nabasha kwambuka n'amaguru, ngo yakwambukwa n'umuntu uzi koga. Hanyuma ibi byose ni ikigereranyo cy'umwuka wera. Umuntu ufite umwuka wera umugera mu bugomba mbari, burya hari ibyo yakora Imana idakunda. Ufite umwuka wera umugera mu mavi, hari ibyo yakora Imana idashima. Ufite umwuka wera umugera mu rukenyerero, hari ibyo yakora Imana itemera. Imana ishaka ko tubaho mu buzima bw'umwuka, tukayoborwa n'umwuka. Imana ishimwe, tutiyobora ahubwo tuyoborwa n'umwuka w'Imana. Nari mvuze rero ngo umwuka wera agereranywa n'amazi. Iyo usomye mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohani igice cyaho cya 4 murongo waho wa 4, hari ijambo rivuga ngo maze umwami Yesu yiyumvamo ko akwiriye kunyura i Samariya. Hanyuma ngo agera ku iriba rya Yakobo ngo hari nk'isaha ya saa sita, biravuga ngo ananijwe n'uko yagenze ngo yicara kuri iryo riba. Hanyuma ngo umusamariya akazi ngo aza kuvoma, Yesu ngo amubonye ngo aramubwira ngo wampaye utuzi two kunywa. Umusamariya akazi ngo aramubwira ngo ko uri umuyuda nkaba umusamariya akazi unsaba amazi ute? Yesu aramubwira ngo iyaba wari uzi impano y'Imana ukamenya n'ugusabye amazi uwo ari we, wajyaga kumusaba nawe akaguha ku mazi y'ubugingo. Umusamariya akazi aramubwira ngo mbese ko iriba ari rirerire kandi akaba ari nta kivomesho ufite, ubundi ayo mazi urayakura hehe? Aramubwira ngo mbese urutasogokuruza Yakobo wadufukuriye iri riba akaba yaranywaga amazi yaryo we n'abana be n'amatungo ye? Yesu amubwira ijambo rikomeye, aramubwira ngo umuntu wese unywa aya mazi azongera agira inyota, ngo ari kunywa amazi nzamuha ntabwo azagira inyota ukundi, ngo ahubwo azamuhindukiramo isoko idudubiza kugeza mu bugingo buhoraho. Nari mvuze ngo umwuka wera agereranywa n'amazi. Umwuka wera iyo yaje niwo umara umuntu inyota. Umwuka wera iyo yaje inyota y'ubusambanyi iragenda. Umwuka wera iyo yaje inyota y'inzoga iragenda. Umwuka wera iyo yaje inyota y'ibyaha irashira. Imana ishimwe. Bantu, iki gihe dukeneye umwuka wera. Nubwo abantu dufite ibintu byinshi turi gushaka, ariko dukwiriye gushakisha umwuka wera. Umwuka wera ari inaha, umwami Yesu yaramusize. Niyo mpamvu dukwiriye kumushakisha. Ni wowe nanjye yamusigiye, dukwiriye gushakisha umwuka wera. Nari mvuze rero ngo umwuka wera agereranywa n'amazi. Iyo usomye Yohana 7 umurongo wa 38, hari ijambo rivuga ngo Yesu ngo hanyuma y'iyo minsi washyirijwe hejuru ngo ararangurura, ngo aravuga ngo umuntu nagira inyota azanywe. Aravuga ngo umuntu unyizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye. Imana ishimwe. Hari igihe inyota y'ibyaha igiza, ariko ntujya wumva inyota y'ibyaha yaje, jya wegera Yesu. Yesu ajya atanga amazi amara inyota. Hanyuma uyu mwuka wera, uyu mwuka wera iyo tumaze kumwakira akaba nk'isoko idudubiza muri twebwe, ntabwo birangirira aho ngaho. Iyo uri muri korari uradudubiza abandi bagafashwa, iyo uri muri korari imigezi y'amazi igatemba abantu bashira icyaka, iyo uri muri sosiyete runaka kubera ko uba ufite umwuka wera uhembura bagenzi bawe. Rero umuntu wizera Yesu imigezi y'amazi y'ubugingo itemba iva mu nda ye. Nari mvuze ngo umwuka wera agereranywa n'amazi. Yesu ndamukunda, ni umwami mwiza, ni umugabo uzi igikenewe, ni umugabo uzi igikwiriye. Yitegereje ababigishwa be
abona kubasigira ibintu by'inaha ku isi, abona ntago ari byo byabagirira umumaro, abona igikene wari kubasigira umwuka wera, arababwira ngo ikizagira icyo kibamarira ni uko ngenda, kuko nintagenda umufasha atazagira gute atazaza. Aravuga ngo ariko nindamuka ngiye umwuka we nibwo nzamwohereza, kandi ubwo azaza azatsinda ab'isi, abemeza iby'ibyaha byabo n'iby'amateka n'ibyo gukiranuka. Uwo mwuka wera ngo niwe uzatuyobora mu kuri kose. Rero Yesu ndamukunda, azi igikenewe. Hanyuma nihuse, uyu mwuka wera niwe wamanukanye ibikoresho. Mwuka wera yazanye ibikoresho, ibikoresho itorero rikenewe byose byazanywe n'umwuka wera. Hari aho yababwiye mu byakozwe n'intumwa gice cyaho ndibwira ari icya mbere umurongo wa munani, yaravuze ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira. Ubundi umwuka wera niwe wamanukanye imbaraga. Ntabwo watunga imbaraga zo kunesha Satani udafite umwuka wera, ntabwo watunga imbaraga zo kunesha ibyaha udafite umwuka wera. Icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nagira gute nabamanukira. Umwuka wera rero yazanye n'ibikoresho, afite ibikoresho byose inangaha. Mwuka wera yazanye impano. Iyo usomye Bibiliya, ndumva ari mu rwandiko Pawulo yandikiye Abakorinto rwa mbere gice cyaho cya 12 murongo waho ndibwira ari uwa 8, yaravuze ngo umwe aheshwa n'uwo mwuka ijambo ry'ubwenge, ngo ndaheshwa n'uwo mwuka ijambo ryo kumenya. Ikindi kandi yamanukanye n'intwaro. Isomye urwandiko Pawulo yandikiye Abefeso gice cya 6 murongo wa 10 urazihasanga. Iya mbere ku murongo wa 14 iravuga ngo icya mbere muhagarare mushikamye. Ntabwo wahagarara ushikamye udafite izi mbaraga z'umwuka wera. Avuga ngo kandi mukenyeye ukuri. Ntabwo wabasha kuvuga ukuri udafite imbaraga z'umwuka wera. Avuga ngo mwambaye gukiranuka n'icyuma gikingira igituza. Ntabwo wabishobora udafite izi mbaraga z'umwuka wera. Avuga ngo mwambare agakiza nk'ingofero. Ntabwo byashoboka udafite imbaraga z'umwuka wera. Imbaraga z'umwuka wera zirakenewe. Rero dukwiriye gushakisha uyu mwuka wera. Umwuka wera ari inahangaha kandi yazanye ibikoresho byose. Niko narimbabwiye, kuyobora byazanywe n'umwuka wera, bitangwa n'umwuka wera. Iyo usomye kandi mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso igice cyaho cya 4 umurongo wa 11, ngo umwami Yesu amaze kuzamuka ngo habamwe kuba bungeri n'abashumba bandi kuba bigisha kugira ngo itorero ritunganwe. Ibyo byose byagenwe n'umwuka wera. N'umwuka wera ubikora, n'umwuka wera wamanukanye izo mpano kugira ngo itorero ritunganwe. Niyo mpamvu rero dukeneye uyu mwuka wera. Ubwo hari byinshi byo gushakishwa, ariko ndagira ngo nkugire inama, ushakishe izi mbaraga z'umwuka wera. Ushakishe imbaraga z'umwuka wera, nizo zifasha abizera. Abantu bose batangiye iyi nzira, bagiye baba muri iyi nzira, cyatumye bashobora uru rugendo nuko bari bafite imbaraga z'umwuka wera. Imana ishimwe cyane. Bari bafite umwuka wera. Iyo usomye igitabo cy'Itangiriro igice cyaho cya 41 murongo waho ndibwira aruwa 17, Farawo ngo arabaza ngo twakura hehe umuntu umeze nk'uyu nguyu urimo umwuka w'Imana. Kandi Farawo icyo gihe yari afite abantu bize, yari afite abanyabwenge, aya bantu bari buzuye igihugu cya Egiputa cyari cyuzuye abantu. Ariko aravuga ngo twakura hehe umuntu umeze nk'uyu urimo umwuka w'Imana. Iki gihe hakenewe umuntu urimo umwuka w'Imana. Basoma igitabo cyo Kubara, uhasanga amakuru y'umugabo witwa Mose igice cya 11 umurongo waho wa 17, uwitwa Mose ngo Imana yari yaramugize depo ku buryo ngo yari yaramwujuje umwuka wera. Iyo yakeneraga gushyira umwuka wera ku bandi bantu ngo yafatago ku mwuka umurimo, yarangiza ikanyanyagiza no ku bandi bantu. Hari ijambo rikomeye yamubwiye, yaramubwiye ngo genda uteranye Abisirayeli 70 ndibwende ku mwuka ukurimo nindangiza nkubanyanyagizeho. Rero Mose Imana yari yaramugize nka sitoke, hanyuma imusitoka mu kitwa umwuka wayo ku buryo yajyaga ifata ku mwuka umurimo wikanyanyagiza no ku bandi. Cyatumye rero batubanjirije bashobora urugendo nuko bari bafite uyu mwuka wera. Ba Eliya murabizi ibitangaza bajyaga bakora nuko bari bafite imbaraga z'umwuka wera. Rimwe na rimwe ngo yajyaga aguruka, ntabwo yajyaga atega indege nubwo icyo gihe zitari ziriho, ariko ngo yajyaga aguruka akagenda mu mwuka. Murabyibuka igihe kimwe wahabu ngo yigeza kugenda ku igare, kandi aya magare yari amagare akururwa n'amafarashi, kandi amafarashi murabizi imbaraga bafite. Ariko Eliya ngo ariruka aracebura, yiruka imbere y'igare rya Ahabu ari mu mbaraga z'umwuka wera. Bajyaga baguruka kubera ko bari bafite imbaraga z'umwuka wera. Ba Filipo bakoze umurimo w'Imana baguruka mu mbaraga z'umwuka wera.
Imana nishimwe cyane biki gihe dukeneye imbaraga z'umwuka wera ni byinshi bikenewe ariko ikingenzi nuko dutunga imbaraga z'umwuka wera Imana ishimwe hanyuma abatubanjirije bose bari bafite imbaraga z'umwuka wera nakunze umugabo umwe witwa Elisa Elisa ngo yabanye na Eliya yitegereza uburyo akorera mu mbaraga z'umwuka wera yitegereza umwuka umurimo igihe kimwe ngo Eliya ngo agiye kumukurwaho ngo ajyanwe mu ijuru aramubwira ngo nsaba icyo ushaka cyose ndakigukorera Elisa amubwira ijambo rikomeye aramubwira ngo ndaga imigabane y'umwuka imigabane ibiri y'umwuka kurimo Elisa yari yaritegereje neza umwuka ukorera muri Eliya yitegereza imikorere y'umwuka ukorera muri Eliya aravuga ngo nanjye nkwiye gutunga uyu mwuka kandi si nkwiye gutunga uyu nguyu gusa nkwiriye gutunga imigabane ibiri y'umwuka umurimo nkwiriye gutunga uwikubye kabiri hanyuma rero Elisa asaba ikintu cyiza gikomeye cyane asaba umwuka wera kandi murabizi ko byaje kumubera uko yasabye Eliya amaze kujya mu ijuru Elisa yakoze ibitangaza byinshi kubera yari afite izi imbaraga z'umwuka wera rero abanyetorero dukeneye imbaraga z'umwuka wera dukwiriye gutunga izi imbaraga z'umwuka wera nibwo tuzashobora urugendo Imana nitugirire neza Imana nidufashe cyane umwuka wera aradutetesha akatwibagiza imibabaro hari igihe umuntu ahura n'imibabaro ariko iyo umwuka wera hari aragutetesha kakwihanganisha kakwibagiza umubabaro wose ndagira ngo mbibutse kuri uru rugendo rurimo icyitwa imibabaro nudatunga umwuka wera nintatunga umwuka wera ntabwo tuzarushobora niyo mpamvu dukwiriye gutunga umwuka wera kugira ngo tuzabashe gushobora uru rugendo hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo hano mu nzira ijya mu ijuru harimo amakuba menshi harimo kwangwa n'inshuti harimo gucibwa n'imiryango harimo amakuba menshi cyane ariko ukeneye izi imbaraga z'umwuka wera kugira ngo tubashe guca muri aya makuba iyi ni inzira igoye ni inzira iruhije niyo mpamvu Yesu yabyitegereje agasiga umwuka wera uzafasha abagenzi agasiga umwuka wera uzayobora abagenzi kandi uyu mwuka wera azatugeza ku Mana umwuka wera nitutamutenguha ngo twe kumwumvira umwuka wera azatuyobora azatugeza ku Mana kuko umwuka wera aradukunda Yusomye muri Yohana gice cya 14 umurongo wa 15 hari ijambo rivuga ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye ngo nanjye nzasaba data ngo nawe azaboherereza undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose mwuka wera aradukunda abana natwe ibihe byose abana natwe inshuti zatwanze abana natwe abagabo batwanze abana natwe abagore batwanze abana natwe ibihe byagenze nabi umwuka wera abana natwe mu bihe byose yewe niyo ugiye no kwinjira no mu rupfu burya abantu bashobora kugusiga kumva bamaze kugushyingura ariko umwuka wera mwinjirana no mu rupfu mwinjirana no mu mva umwuka wera akakugeza ku Mana niyo mpamvu rero dukeneye izi imbaraga z'umwuka wera Yesu yadusigiye umufasha mwiza cyane Imana nishimwe rero dukeneye umwuka wera bene data azatugirira neza umwuka wera aradukunda cyane aradukunda nuko tumutengwa tukamubabaza ariko umwuka wera azatugirira neza rero ngana ku musozo ijambo ngira ngo mbabwire hari igihe abantu bibeshya ko bafite umwuka wera kuba umuntu yahanura kibwira ko aribwo afite imbaraga z'umwuka wera ariko si uko bimeze bibiliya yavuze ngo kuko Imana itaduhaye umwuka w'ubwoba ahubwo yaduhaye uw'imbaraga n'urukundo ndetse no kwirinda ni ibintu bitatu yavuze ubundi umuntu ufite umwuka wera agira imbaraga zinesha ibyaha niba uhanura ariko ukabutanesha ibyaha wibeshya ngo ufite umwuka wera ni wo utanga imbaraga Imana yatanze umwuka wera w'imbaraga n'urukundo niba utagira urukundo rwo gukunda Imana n'ukunde bagenzi bawe ntubeshye ngo ufite umwuka wera nta mwuka wera ufite ikindi kandi ngo no kwirinda umwuka wera Imana yatanze iyo umuntu afite uwo mwuka wera aririnda yirinda ibyaha yirinda ku gatoya no ku kanini yirinda avuga yirinda akora aririnda mu migendere ya buri munsi mu buzima bwiwe bwa buri munsi aririnda kubera ko afite imbaraga z'umwuka wera rero kubuhanura kuba wagira impano yo kubwiriza abantu bakabyumva cyane ntabwo ari cyo kigaragaza ko ufite umwuka wera kuba wagira impano yo kuririmba bigakwira ku isi hose ntabwo ari cyo kigaragaza ko ufite umwuka wera umuntu ufite umwuka wera agira imbaraga zinesha icyaha umuntu ufite umwuka wera agira kwirinda rero dukwiriye gutunga izi imbaraga z'umwuka wera Imana nitugirire neza hanyuma ndagira ngo dusenge Imana
dusenga Imana dufatikanye gusenga Imana Bibiliya yaravuze ngo umwigisha gabane n'umwigishwa twese rero dukeneye izi imbaraga z'umwuka wera kandi dukeneye kuzuzwa buri munsi duhora twuzuzwa uko bukeye n'uko bwije ko nasomye ijambo muri Zaburi hari ijambo rivuga ngo Zaburi ya 84 murongo wa gatandatu yaravuze ngo bagenda bagwiza imbaraga tugenda tugwiza imbaraga Imana igenda itwongera mu imbaraga z'umwuka wera rero dukeneye izi imbaraga mu buzima bwacu bwa buri munsi izi imbaraga zirakenewe kuko hari bigenda bidukamura bitumara mu imbaraga niyo mpamvu buri munsi dukeneye kujya tugenda twuzuzwa izi imbaraga z'umwuka wera hanyuma rero numva twasenga Imana tukinginga Imana ariko nawe ubigire mu ruhare nyuma y'aya magambo twumvise ugenda ufata icyifuzo usenga Imana wiherera usenga Imana winginga Imana igusukiriza imbaraga z'umwuka wera kuko zirakenewe mu banyetorero zirakenewe mu babyeyi zirakenewe mu bagabo zirakenewe mu basore zirakenewe mu bakobwa buri wese akeneye imbaraga z'umwuka wera kugira ngo tuzabashe kurangiza urugendo amahoro umwuka wera ni udushoboza gukora imirimo y'Imana tukayikora neza tukayinonosora neza kandi tukazanayihemberwa kubera ko dufite izi imbaraga z'umwuka wera reka dusenga Imana rero twubaha Imana dusenga Imana turagushimiye kuri mwiza tugushimiye kuri umunyembabazi turagushimiye kuri umunyembaraga turagushimiye kubwo ijambo ryawe ryiza twumvise mwami wacu imitima yacu iraryumvise mwami wacu ababyeyi abagabo abasore n'abakobwa bumvise ijambo ryawe nyemerera ijambo ryawe rero uriherekeze mu mitima yacu rigira umumaro ritanga umusaruro buri wese uryumvise mwami rigira aho rimukura ndetse naho rimugeza twirukanye imbaraga za satani zijya zinamurama abantu ijambo ryawe twirukanye imbaraga z'abadayimoni ducyashya imbaraga z'umwijima ibitero byose by'umubi turabicyashye mu izina rya Yesu Kristo reka ijambo ryawe riganze imitima yacu urakoze mwami wacu turagushimiye tugusabye bikeya nk'abana b'abantu ariko uzi byose ngahe byaguhesha icyubahiro natwe bikaduhesha ubugingo biduhane n'abera bose tubisabye Imana mu izina rya Kristo Yesu amen hanyuma ndabashimiye mwese abakurikije ijambo ry'Imana Imana ibahe umugisha uko nabibabwiye amazina yanjye nitwa Mahoni Imana Gaspari hanyuma numero zanjye za telefone ni 0787 8285 5. Murakoze Uwiteka abane namwe amena.